Aya mahoro atemba nk'uruzi wewe umunyabyaha nkanjye ungendane nawe mbonye ikiganza cyawe kindamira muri amaboko maze ngushime ndirimba hozana itare amazi asuma ntateye ubwoba umuriro utwika ntacyo uzantwara abanzi bantera basubirayo birukayo ndi kumwe na Yesu. Haleluya, shimwa Mana. Ntacyo tuzaba uduhaye kubaho, uduhaye kuramuka. Haleluya, ntacyo nzaba. Amahoro atemba nk'uruzi mwami we umunyabyaha nkanjye. Yesu, ndagushima, icyubahiro n'ikibi cyawe. Utubyukije amahoro, duhaye ubuzima, duhaye kubaho, uraturamiye, tukuzamuriye amaboko. Mana, turagushimiye utanga ubuzima. Ndagushimiye mwami. Hozana mu isi no mu ijuru, hozana mu buzima bwacu, hozana wowe udutabaye, hozana wowe uturinze, hozana wowe uduhaye igitondo cy'ihumure, hozana wowe uduhaye igitondo cy'ishimwe, hozana wowe uturwaniriye, hozana wowe wirukankanya abanzi bacu, hozana wowe udutsindiye ingabo z'umwijima ukaduha kubyuka amahoro, hozana wowe uduhaye umwuka ku buntu buri munsi. Ntacyo tuzaba uyu munsi, ntacyo turi bube. Ndagushimiye mwami, ndagushimiye Yesu, ndagushimiye nyir'ibihe, ndagushimiye amahoro utwuzuza, ndagushimiye amahoro uduhaye, amahoro waduhaye mu bicuku bya nijoro, amahoro waduhaye muri iki gitondo, amahoro udusukiye uyu munsi. Ikiganza cyawe gikomeye kituramiye, ubuntu bwawe butugose, ineza yawe itugose. Mwami, ndagushimiye uduhaye hozana mu gitondo, uduhaye kubumbura umunwa tukavuga. Haleluya, haleluya. Imbabazi zawe ziratugose mwami, uratugose mwami, uraturinze. Hariho uburinzi kuri twe, hariho uburinzi. Yesu, turi kumwe. Urakoze kubw'uyu munsi. Ndagushimiye mwami wanjye, ndagushimiye gitare, ndagushimiye nshuti nziza, ndagushimiye ko ntacyo tubaye, ntacyo tuzaba, uri mu ruhande rwacu. Yesu usingizwa, Yesu ushimwa. Haleluya, haleluya. Ntiwita ku byaha byacu, ahubwo utugotesha urukundo rwawe rwinshi, utugotesha imbabazi zawe, ukaturamira. Tukuramburiye amaboko mwami. Iki cyatubuza kugushima duhumeka? Iki cyatubuza kugushima turiho? Iki cyatubuza mu gitondo kubyuka tugusingiza kuturwaniriye? Niki cyatubuza kutwemereye ubundi buntu bwo kubaho, ukaba uduhaye uyu munsi ku buzima bwacu, ku bugingo bwacu? Amamara mwami, singizwa none n'iteka ryose. Amen, amen. Shalom, shalom. Aho uherereye hose, ntacyo uri bube, ntacyo uri bube rwose. Aka karirimbo kadufashe, aka karirimbo ndakabatuye muri iki gitondo, niko turamukiyemo. Yesu abanezeze, mwumva amahoro ya Yesu, ya yandi y'umwami wacu. Haleluya, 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 haleluya. Ndi kumwe na Yesu, ntacyo nzaba, ntacyo nzaba, ntacyo nzaba. Amen. Ntacyo uri bube, ntacyo ndi bube. Yesu turi kumwe. Igitondo gihire, igitondo cyiza, Umwami asingizwe. Ngiyo shalomu y'iki gitondo. Mwaramutse n'ingo, ntacyo uri bube, ntacyo ndi bube, turi amahoro kubera ko turi kumwe na Yesu. Reka dusome ijambo ry'Imana. Uyu munsi turasengera imirimo y'amaboko yacu, turasengera abafite akazi cyangwa se utuzi, ab'Imana yahaye imirimo, kandi n'abashomeri ubwo baboneyeho umwanya wo kwisengera, kuko ntiwasengera akazi utakagira. Ariko uyu munsi turasengera abantu mwese, twese dufite akazi, aka kazi kacu turagasengera. Niba ucuruza, urasengera ubucuruzi bwawe. Niba ukora mu biro, urasengera ako kazi ufite ko mu biro. Niba uri umuhinzi, urasengera iyo mirimo uhingamo, ugira ibyo ubwiye Imana, ushyiramo ifumbire, ubwire n'Imana igushyiremo n'ifumbire yo mu ijuru, ikurindira imyaka, itanga umwero. Tugiye gusengera akazi kacu, imirimo y'amaboko yacu niyo tugiye gusengera muri iki gitondo. Mu buntu bw'uyu munsi Imana yazanye harimo no kurengera imirimo y'amaboko yacu, kandi Imana ikaduha n'imbaraga z'umubiri zo gukora aka kazi. Umubiri ukeneye imbaraga, hari ibyo tuwuha kugira ngo tugire imbaraga, ariko kandi dukeneye n'imbaraga z'umubiri z'umwuka w'Imana zigakorera mu mibiri yacu, tukabasha gukora aka kazi dukora neza, tukabasha gukora imirimo y'amaboko yacu dukora neza, umugisha w'Imana ukatwomaho mu mirimo y'amaboko yacu. Abafite ubuzi buri gupfapfana, ni umwanya mwiza wo kubusengera mu izina rya Yesu. Turasoma Yesaya 3, umurongo w'10, umurongo wa 10. Yesaya igice cya 3, umurongo wa 10, aravuga ngo: "Muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza, kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo. Muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza, kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo." Haleluya, haleluya! Umukiranutsi azagubwa neza, ni ukuvuga ngo mu buryo bw'umubiri niwo tugiye gusenya, kuko ubuzi bwacu buri mu isi y'ibifatika. Dukorera mu isi y'ibifatika, twambaye umubiri, akazi tuba tugafite, tukagakoresha amaboko yacu aya ngaya afatika. Noneho rero abafite intambara mu kazi, mugiye gusengera izo ntambara. Abifuza kuzamurwa, abifuza za promotion, ni umwanya mwiza wo gusenga. Abifuza guhindurirwa akazi, ni umwanya mwiza wo gusenga. Haleluya! Kuko iyi Mana yaduhaye faveur, mu buntu bw'uyu munsi harimo gusengera utuzi, akazi kacu dukora. Haleluya! Turagushimiye Mwami, ntacyo tuba kuko uri kumwe natwe, ntacyo tuba kuko watekereje no ku mirimo y'amaboko yacu. Mwami, turasenze duhagaze muri Yesaya 3:10. Tuvuga iki? Ko tuzagubwa neza, ko turi abana bawe. Urashaka ko tugubwa neza mu isi y'ibifatika, mu buryo bw'umubiri naho urashaka ko tumererwa neza. Ntabwo watugenderera mu buryo bw'umwuka gusa, ntabwo wagenda utugirira neza mu buryo bw'umwuka gusa, ahubwo urashaka no mu buryo bw'umubiri ko tumererwa neza. Mwami, ko twishima, ko duseka, ko dukomera, ko udukomeza. Haleluya! Ukatugirira neza mu isi y'ibifatika, neza yawe tukayibona, neza yawe tukayirebaho, neza yawe tukayifata, neza yawe tukayumva, ineza yawe ikomatana natwe, ineza yawe igakorana natwe, ineza yawe, ineza yawe. Mwami, turagushimiye ko iki gihe ari igihe cyo kugubwa neza. Mwami, utangije saison yo gutabara maze tukagubwa neza, utangije saison yo kugira neza maze tukagubwa neza. Ndagushimiye Mwami ko abakiranutsi tuzagubwa neza, abakiranutsi bazagubwa neza, abakwizera bazagubwa neza, abagukunda bazagubwa neza, abagushaka n'umwete bazagubwa neza, abagusenga bazagubwa neza. Haleluya! Turagushimiye ko iki gihe ari igihe uzanye kugubwa neza. Mwami, turaguhimbaje. Mwami, tuzanye akazi ngo kuko abakiranutsi bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo. Akazi turakazanye Mwami, hari imirimo y'amaboko waduhaye. Ijambo ryawe riravuga ngo dukore, dukore, dukore. Haleluya, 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 haleluya! Mwami, imirimo y'amaboko yacu turayizanye. Akazi dufite turakazanye, aka kazi ni wowe ugatanga, aka kazi ni wowe wakaduhaye. Tubanje kwihana ibyaha twakoreye mu kazi, Mana bitubabarire. Ibyaha twakoreye muri utu tuzi waduhaye, tubabarire Mwami. Iki gitondo nubabarire, nubabarire, nubabarire abatarakiranutse mu kazi. Dutangiye tugusaba imbabazi, Data mwiza. Dukureho ibirego byose byari biri mu kazi kacu, dukureho aho tutagakoze neza, tubabarire aho twabaye abanebwe, tubabarire aho tutakoze nk'uko ushaka. Tugirire imbabazi, gira imbabazi Mwami, ababaye indangare kandi waravuze tugomba gukora aho tuzerekeza amaboko hacu. Niko ijambo ryawe rivuga ngo uzaduha umugisha, ngo aho muzerekeza amaboko nzabaha umugisha. Mwami Yesu, utubabarire aho twagiye turangara kandi twerekeje amaboko aho tugomba guhagarara kugira ngo duhe umugisha. Utugirire ubuntu, imbabazi zawe Mwami. Aho umuntu wese wakoreye ibyaha mu kazi iki gitondo nababarirwe, maraso yawe Yesu. Umuntu wese uri bwihane kubw'ibyaha yakoreye mu kazi ababarirwa, abataratanze serivisi neza, abatarakoze nk'uko ushaka, abarimanganije, abibiye mu kazi, ibi byaha bihanaguremo, tubidukureho urwo rubanza. Inzandiko Satani yagendanaga turegesha kubw'akazi, abambuye mu kazi, gira imbabazi Mwami, gira imbabazi, gira imbabazi. Turihanye kuko watugendereye, ugenderera utu tuzi, ugenderera abakozi, ugenderera abakora. Mwami, Mwami, imbabazi zawe Papa, tubabarire, tugirire ubuntu kubw'icyubahiro cyawe Jehova, bw'icyubahiro cyawe Adonayi Nyiringabo. Imana, ndasenze ngo uganze utu tuzi waduhaye. Nyuma y'imbabazi nta rubanza. Duha umugisha, duhere umugisha mu kazi, turindire ubuzima Mwami. Utu tuzi nututurindiremo, utu tuzi Yesu tukukubahishirizemo, utu tuzi Yesu tugushimiremo. Mwami Yesu, tugushime, tuguhimbaze. Yo Data mwiza, Data mwiza, Uwera wa Isirayeli, Uwera ukiranuka, Mana y'ukuri, Mana y'ubuntu, Mana itanga umugisha, tugirire imbabazi. Rengera akazi waduhaye Mwami, rengera imirimo y'amaboko yacu Mwami. Buri wese aho akora, buri wese akazi afite, turengere. Turasenze Mwami, niwe wagura imbago zacu. Mwami, twagurira imbago muri aka kazi. Bashaka promotion, ndasenze bagirire neza, ni wowe utanga promotion. Abashaka umugisha wagutse, agura Yesu, agura. Buri wese n'icyo akora wagure, gira neza Mwami. Ababuze amahoro mu kazi, zana amahoro. Ndatura amahoro, ubuzima, amahoro, amahoro mu kazi. Manura amahoro yawe Mwami. Bantu niba intambara zihagarare, abari barwanyijwe mu kazi nubatabare, nuzana amahoro. Ijambo ryaravanga abanzi bacu bazaba inshuti zacu. Mu izina rya Yesu, iryo niryo dutambitsemo. Hindura iyi mitima yari barwanije, hindura iyi mitima yari ihagurutse, hindura Mwami. Haleluya! Kubw'icyubahiro cyawe Mwami, utabare bantu bashaka guhinduza akazi. Turasenze Mwami, hindura akazi, hindura akazi Yesu. Uri Imana imanuka guhindura akazi. We wabonye akazi kagakwiye gusengerwa, turahinduje akazi mu isi y'umwuka bihinduke, mu isi y'ibifatika bihinduke, akazi kacu gahinduke. Duhande Mwami, ni wowe ujya uvana umuntu ahantu ukamutereka ahandi, ku rundi rwego, ku yindi niveau. Mwami Yesu, ahandi hantu h'umugisha heza hakwiriye, mu izina rya Yesu. Haleluya! Dusengeye imibiri yacu Mwami, ngo uduhe imbaraga n'ubwenge bwo gukora akazi, uduhe imbaraga no kubashishwa nawe. Mwuka wari utubashisha, udushoboze gukora akazi uko tugomba kugakora, udushoboze gutanga serivisi uko bikwiriye, udushoboze Mwami gukoresha amaboko yacu uko bikwiriye. Yesu, Yesu, turanze ubunebwe, ubunebwe, umudayimoni uteza ubunebwe, abantu bakarangara, umudayimoni urangaza abantu kandi ari igihe cyo gukora, ni igihe umanutse gutanga umugisha mu buzima, ni igihe umanutse kugira neza mu kazi. Mwami Yesu, reka tube maso kandi tugutegereze mu izina rya Yesu. Ndasenze gitare cyanjye, Mwami w'amahoro, byiringiro byacu, akazi kacu kugira ngo karindwe, karindwe, karindwe. Uturindire aho dukorera, natwe uturinde, uturindire muri aka kazi. Uko dusohoka tugiye, tugarutse, ujye ugendana natwe aho tunyura. Buri wese nawe nuko agera ku kazi, abajya muri transport en commun, buri muntu wese Mwami, turasenze iki gitondo Mwami. Haleluya! Abagenda mu modoka yabo, buri wese n'ikimujyana ku kazi Mwami. Ujye uturinda, ujye uturinda abagenda n'amaguru, ujye uturinda, ujye uturinda amajya n'amaza Mwami. Ujye uturindira ingo tuba twasize, ujye uturindira amazu ibyo twasize, ujye urinda abacu twasize mu izina rya Yesu. Tuvugire Mwami, tuvugire mu gihe gisa nk'iki. Manura umugisha wawe Mwami, fungura mu kirere cyawe Mwami, fungura mu buzima bwacu Mwami, fungura ku mazina yacu Mwami, fungura Papa, fungura Papa. Kandi ibyo bidutere kugushima, kandi ibyo bidutere kuguhimbaza Mwami Yesu. Tuzumva amashimwe iki gitondo warengeye abantu, tuzumva amashimwe iki gitondo wakoze imirimo n'ibitangaza, tuzumva amashimwe ati Mwami igihe twasengeraga akazi abo wakemuriye ibibazo, tuzumva amashimwe abo wahaye promotion, tuzumva amashimwe abo wagiriye neza, tuzumva amashimwe abo wahaye kuvuza impundu, tuzumva amashimwe abo waremeye akazi. Turagusabye ngo ureme akazi, rema, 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 rema. Hari abantu badafite akazi Mwami, bibuke ko amanukiye ubuzi buhari, ariko ibuka Mwami hari n'abadafite akazi, bagarukeho Mana. Garuka ku bashomeri Imana, garuka ku bashomeri Imana, garuka ku bashomeri Imana, ku bantu bakurindire ngo ubahe akazi Mwami, ku bantu bafite ubushake bwo gukora, ko hari n'abanze gukora Mana, ibyo narabibonye mu isi. Oh, abantu bafite ubushake bwo gukora Mwami, abantu bari gushakisha akazi, abantu bari kwirukanka bashaka akazi Mwami, tabara Yesu, tabara, fungura inzugi, fungura inzugi, fungura inzugi, fungura inzugi, humura amaso yacu Mwami, humura amaso yacu Mwami, humura, humura uduhuze n'inzira z'umugisha w'akazi, humura uduhuze n'ibihe by'akazi byacu, humura uduhuze n'aho tugomba gukorera, humura utujyane aho tugomba gukorera mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Amaboko y'abahabwa umugisha Mwami, amaboko y'umuntu wese uri kugusaba akazi nahabwa aka kazi. Amaboko Mwami uzumva iyi video akeneye akazi, umuha akazi Mwami, umuremere. Uri Imana irema, narabibonye, uri Imana irema ishyiraho ibitariho, uri Imana igira neza Mwami Yesu. Jehova, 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 Jehova Elohimu El Shaddai, ni wowe ushobora byose, nta kikunanira. Utange kuvuza impundu Mwami, utange kuvuza impundu Mwami. Turagushimiye Yesu, turagushimiye ko ari wowe uduha umugisha, ugaha umugisha amaboko yacu, ugaha umugisha aho twerekeje amaboko, ugaha umugisha ibyacu, ugaha umugisha ukaturindira Mwami aho dukorera, ukaturindira mu byo dukora, ukabana natwe muri byose. Ishimwe n'icyubahiro bibi byawe. Uyu munsi tuwushyize mu biganza byawe, ugirire neza Mwami buri wese uko ajya gukora, buri wese ujye utubanziriza mu nzira, ujye utubanziriza aho dukorera, utegura imitego yose y'umwanzi, icyo duheje no gukora kwa Satani. Uyu munsi nyemerera uganze, wimure ubwami bw'umwijima, byo Satani yarashatse kwishyira mu tuzi twacu, byo byose buburizwemo, byo Satani yarashatse guhagurutsa mu tuzi, byo byose mu kazi, byo byose biburizwemo mu izina rya Yesu. Tsutsemo umwuka wawe uhindura, uhindure, uhindure ibyari biducanze, ubihindure ibyari byivanze, ubivangure ibyari biyoberanye mu kazi, ibyo byose ubishyire mu mwanya ku murongo, kuko wowe uri umwuka we rubera hose icyarimwe, kandi ugakora ibikomeye ibiruta cyane ibyo dusaba. Urakoze Mwami, turagushimiye Mwami, ndagushimiye. Abahinzi utanga umwero, umugisha imirima, abakoresha babakora mu maserivisi umugisha, batanga amaserivisi mazima kandi bunguke, abacuruzi bakorere mu kuri no mu mwuka, bacuruze mu kuri no mu mwuka kandi bunguke, baha abakiriya buri wese Mwami, abarera abantu baha umugisha, barere neza, babikore neza Mwami Yesu. Haleluya. Abubaka bahe kubaka neza, buri domaine yose y'akazi Mwami udushoboze kuyikora neza kandi tubyungukire, muduhere mu mugisha. Urakoze Yesu, urakoze Papa. Ibyo byandikwe mu mwuka wacu ko Uwiteka twibutsa akibukana akazi kacu, ibyo bimenyekane ko Uwiteka tugiriye neza, agaha imirimo y'amaboko yacu umugisha. Urakoze Yesu, shimwa. Haleluya, haleluya, amen, amen. Imana ishimwe, Yesu ahabwe icyubahiro. Shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer kuri mikoro. Ntibibagirwe gukora subscribe cyangwa se share, woherereze n'abandi babyuke basenge, basengere imirimo y'amaboko yabo. Kandi isengesho tuba twasenze rya mu gitondo rikaba ryagufashije, jya wandika commentaire. Jya wandika commentaire. Ukaba hari icyo wasengeye ari mu gitondo ugasubizwa, jya ugaruka wandikemo comment, ushime Imana aho hasi. Haleluya, Imana ihabwa icyubahiro. Mbona no kubwira abantu bashaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, mujye munyandikira kuri iyo email mba nasizeho. Umwami ahabwa icyubahiro. Hanyuma duhane gahunda y'uko nabafasha mukabasha kumenya Imana. Shalom.